banyita papa gikundo ngenza y'Imana Bosco murabayobozi izina ry'akazi bayita kiriyayo murakoze preza wacu yango rero reka tubonere umwanya kugira abantu dusanze hano kuri hoteli bategereje ikipe y'igihugu Amavubi aho igiye guhura mukanya na Bene itangazamakuru mubona hano abashyushya rugamba bari hano nta kindi cyabazanye kuba batubujije kujya muri stade ntago bivuga ko batubujije gukomeza gukunda igihugu n'ikipe yacu twasabye abantu bahano uhereye za Nyamata cyangwa se no hirya za Mayange sibyo mwavuye Kigali ariko twavuze ngo uhereye hano za Mayange baze ugende ugere zambyo ugere za Gashora ugere za Sake ni baze sibyo bivuze iki rero ikipe kwizana hano niko leta yifuzaga ko abantu bahano ubwanyu mugomba kubanza mukayibona mukishima abazakinira Amavubi ubutaha bakaba baturutse ahangaha ko nimwe muzaba muzi ubwiza bw'Amavubi hanyuma rero abangaba mubona baturutse Kigali na kindi kintu cyabazanye barahagararira abandi bafana batari bushobore kubasha kugera muri stade ariko igishimishije kurusha ibindi niki nuko abantu bose bari batangiye kutugira insina ngufiya bavuga ku Rwanda ruzongera rugakinira muri Bene ningo muzi cyo byari bisobanuye biriya nuguvuga ngo umuntu aguhaye umugore arangije arakubwira ngo kudafite ahuba ngo ngwino nanabacumbikire mubi wanje u Rwanda rero rwarabyanze mwaruhaye amashimwe kabyarama baba avuze neza avuze neza akawe bravo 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 baba baba igihugu cyacu twese tuba mu fan club atandukanye tuba mu makipe atandukanye tujya tugira umwanya wo kujya impaka mu makipe dukunda ariko nongere mbaho ubutumwa buvuga ngo nitugera ku Mavubi twishime rimwe twatsinze muri covid twaratsinze turara mu muhanda na wawe udushyizemo nitunatsindwa tubabare ariko tubabare turi seri ngo nago tuzongera kubabara nago tuzongera nago tuzongera ko nago tuzongera nago tuzongera kubabara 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 kaba dutuye imitwaro waduhesane none tugenda icyo tubura twebwe ni uguhuza iki ni uguhuza imvugo turabura guhuza imvugo ibyo twamagana tubyamagana ariko twebwe abanyarwanda tubibwirana ubwacu ibyo tutemera tubivuge ibyo twemera tubivuge ariko ibintu byo guterana amagambo tujyimaka ku gihugu kugeza ubwo bamwe bita abandi abanzi nago ari byo dushakisha ikintu cyatuma ibyo tutemera tubivugira hamwe ariko dushake n'ibisubizo